la differenza con la tusse, la mamma si è la tusse, la mamma si è usato la femmina di chiamare la tusse, un grande di come se la lavora si è usato, la femmina di tusse, come se capita subire l'usaccio e carino mi la disse che te la guardasse mi ha detto che non posso dire passare per l'acqua ha di fare attori di questa destinica honda ha di fare attori di questa imana mi grago mi trama di nato come che ci sono cessa data la stessina la castella di vacca di mie fa che te curirà mi sciutiamo pesi mi amore che mi tu sterero mi grago mi raggi simana come la potu queste ha di fare attori di questa la castella che mette lo qua pesi pura bebe imana Iyo mpamvu rero dusaba abasabe kuko Imana itegero adusenga Imana adura ariko Imana kugira ngo itarama natwe muri iki gitaramo cyiza ariko tukaba n'abari hanze kugira ngo batwemerere binjire bafate icyicaro zabo kugira ngo batwemerere bayobore hanyuma rero ndabasa kugira ngo dusaba tuze kugira ngo dutarame twese Imana turi imbere yawe muri iki gitondo turashima kugira neza kwawe turashima ubwungeri bwawe uturinda kunama nijoro uko bwije ubishimirwe rwose urabikwiriye Imana yacu nuko rero tumaze kugera aha ngaha turakuraritse kugira ngo uzubane na buri wese wamaze kugeza ikirenge cy'iwe aha ngaha dufashe udukirire neza muri iki kirori nkama Imana yacu twe twateguye nk'abantu nawe uratwemerera ukaba ugusohoje rero abana be gutya tumaze gupfumbana tumaze kugera aha ngaha bane natwe tugirire neza mu mirimo yose ikomeza gukorerwa aha mu kiganiro kuganirirwa aha ngaha ukomeze uduhe ibyishimo n'umunezero kugira ngo tubashe kuboneka turi imbere yawe Mana muri byose gahunda yose rero turayiguhaye turasabira n'abariya bose bakiri mu mayira kugira ngo babashe kugera aha ngaha dufatikanye ku byiza waduteguriye ku munsi wa none ngaho bane natwe ubane n'abayobora ikiganiro cyacu cy'uyu munsi bane n'abantu bose kugira ngo utange ituze tubashe kuba imbere yawe tunezerewe asandi nk'uko ubikoze turashimye mu izina rya Yesu mukiza wacu amen mbere mpamvu rero ibinyabiziga byanjye biteze bamwe muri twe kandi ari ngombwa ko dutangira gahunda bahageze reka rero bakaraza bimwe bakabacu badushyireho uburyo w'intanga kugufiya kugira ngo protokoli baze kudukurikiriza rero n'abashyitsi bacu kugira ngo dukomezanye gahunda hamwe tugerageze rwose Yeah.
twakirire abashyitsi bakagira Imana. Nakoze umuhesha w'amagambo ari umuyobozi wacu uri kutuyobora muri uyu muhango cyangwa se muri ibirori byacu. Turagira ngo uko bamaze gusenga bakatwiragiza Imana, reka nanone dukomeze kugira ngo tuganire hano nk'uko babibabwiye. Turi mu kirambi cy'agasinzira n'agasegege, kandi gasegege yambwiye ngo nije mukuru kugira ngo nze kuvuga mbiyegereza mwese abantu bose bari aha ngaha. Turabakiriye kandi turagira ngo tubabwire ko dufite abashyitsi batugendereye baje bagana gasinzira n'agasegege. Abo bashyitsi dufite bari mu ngeri zitandukanye, kuko mubibona hano hari abaganda benshi bicaye aha ngaha, barimo abagabo, barimo abagore beza, barimo abasore b'abahungu n'abakobwa beza, harimo n'abakwe bacu, harimo abishwa bacu, harimo abantu b'ingeri zose n'abavandimwe n'abaturanyi, bose baje kugira ngo tubane muri ibi birori by'abana bacu. Rero mwese batumiye kugira ngo muze muri ibi birori, reka tubamenyeshe ko hano dufite umushyitsi w'Imena ariwe Mfizi watubwiye ko azatugenderera kandi akaza kwifatikanya natwe muri ibi birori. Reka nsabe gasegege ahaguruke kugira ngo mwereke icyo turi gukora. Urabizi ko urubanza rwaje twebwe kandi twaruje no kugira ngo twakire umwanzuro wacu Mfizi. Reka musabe nawe rero ubwije kuvuga, hanyuma tuze kumusaba ahaguruke tumara munsi, hanyuma tuze gukomeza. Murakoze cyane. Mu by'ukuri nk'uko wabivuze, igirambi cyateguwe na gasinzira n'agasegege, ariko gasinzira sinzi ijambo wari uvuze, ariko sinzi ariko menya tungana turangana, ariko nubwo abantu bangana mu myaka zaba nubwo bari impanga zaba ukuntu na ukuntu ariko imyaka turayinganya. Rero nshuti Mfizi, iki ni kirambi twateguriye ibiganiro by'agasengenge n'agasinzira baganira na Mfizi. None reka dusabe Mfizi ajejeje kugira ngo tumusuhuze. Muraho, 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 muraho neza, agasinzira, muraho neza. Mwese turi amahoro kandi twishimiye kuguha. Ndagira ngo urabona ko akanyamuneza ari kose rwose. Wowe uhagaze imbere y'abagabo babiri basa batya, ndumva nkomeye. Rero kujya ajya baca umugani hariya hakurya dutuye kuvoma ahagaye kwitumbuye ahantu hashoboye, ndumva nta cyantungana ni hagati y'abagabo babiri bakomeye nkabo. Murakoze cyane. Reka nanone nsabe abantu b'iwanje bigire hano hafi badasiga gukora zombi nibyo kuvuga ngo kuko ndakumbugira bigire hano hafi kugira ngo twakire Mfizi muri ibi birori byacu, kandi nizera ko urabona ko ibintu birimo biragenda neza. Urabona ko bafite akanyamuneza rwose rwose, urabona gusa nubwo twese buriya turakomoka rwose urumvise kukisanga ni kwa vuga nagira ngo nsabe ababimenyereye babe nk'abatukundura icyo cyansi. Hano twateguye ibintu byinshi byoroshye, ndabona bikomeye, urabona bikomeye, birakomeye ariko ni byiza, ni byiza, ni byiza, ni byiza kabisa. Ndabona imitemeri y'iwanyu ibisiritse, niba ari ugutamiye bakoresheje ibisiritse hano tumeze kure wekurabona ni bisagara n'umuntu byoroshye rwose.
Makama, dufite n'amata, ariko turasoza.
urasonza usoneza hari kwa nzara y'umuntu kuganira kwa mfizi no gusanga tugira ibitaramo twararebye ko dusanga ubukene iwacu abahungu banjye barambwiye bati data turarambiwe rwose kuba twenyine ndetse no kwibana tujya gukama tugatahukana gukama udakwiriye kubera ko inyana zikurira bikagaragara ko usanga twakunze kuzana mu rugo ahandi usanga koko tubuze umukamisha cyangwa se tubuze abakamisha turicara dusuzuma ubukene rwa mfizi usanga nahari koko n'iby'abana batubwiye dusanga ni ukuri turicara twese tubunamanwa dushaka kwatumara inzara igihe tugiye tuganira abana baratubwira bati ni mwe mpunika muri gihe cy'iterambere tujya ku masomo tukiga iyo tugeze tugahura n'abantu benshi tugahuramo ndetse n'abakobwa ati umunsi umwe umuhungu wanjye witwa Kutabagira yicaye mu ishuri igeze gusanga umwana w'umukobwa baraganira bahuza urugwiro arahuhenuka ndetse yumva bahuje n'ibitekerezo aramukunda uko aratubwira ko umwana w'umukobwa yamusigaye ku mutima kandi numva uwo ngubo mwajya kumusabira umwanya tutamusubiza murumuna w'amaseruka yagiye naratubwira ati nanjye ni gutyo bagiye kwiga agenda n'ubundi ndebuka umwana w'umukobwa twiganaga mu mashuri duhuza urugwiro tuganiriye numva twakubakana nubwo inshuti yanjye useka numva ntigasinzira nambwa senenge umuhungu wanjye agenda arambwira ati muzasabe umugeni bagasinzira bose twaraganiye n'umukobwa twumvikanye twahuza urugwiro kandi umukobwa umusabe nzabwira byiza ndetse tukajya no kwa gasengenge urumuna baratubwira ati nanjye musabire n'umugeni nubwo kazari kaboneke dufata ubundi turamwohereza kwa gasinzira ubundi aza kwa gasengenge bagezeyo murababona ubona ari abana bo kwa mfizi ko mwabamenye bitewe n'uburyo mfizi asa urabakira bakira mu biro bisa ko gasinzira asanzwe yakira mfizi ndetse n'agasengenge yasanzwe yakira mfizi uramucumbikira uramusasira ndetse umaze kumugaburira yongeye abakwe ababwira amakuru ababwira icyo ari kumugenza ababwira ko ari inzara yaje gutaka kwa gasinzira n'uwo twatumye kwa gasengenge nawe mu gace gasinzira asubiza intumwa yaje ati ntacyo mpagura mfizi ya ntago bagasinzira gasengenge nawe aravuga ati mu by'ukuri ntacyo mpagura hano kwa gasengenge kuko mfizi n'agasengenge ndetse n'agasinzira bari basa kwasaba inka n'abagenzi umubwira amagambo meza muramucumbikira ararara agaruka agasinzira amushubije ijambo ryiza ndetse n'agasengenge k'umwana twatumyeyo agarukana ijambo ryiza asinze ku marembo ziriya ntumwa zacu twatumye ubona koko barasa neza bariye koko ibirunde by'abakwe babisize bameze neza barangira baraza twari dufite amatsiko yo kubabaza amakuru meza bakwiye kwa gasinzira n'amakuru bakwiye kwa gasengenge bagiye kwa gasinzira araza tubwira amagambo n'amakuru meza kuko mwamwemereye kutumara iriya nzara ndetse n'ubwe kwa gasengenge nawe aratubwira ati ntacyo wabura kwa gasengenge batwemereye kutumara inzara kubera ko nanone iriya nzara yakomeje tukayibona nanone kwa bukene bw'abakamisha bwo gufata
ganda tumuha gaju ikinze ndetse tumuha n'inzoga imbuga inzoga niba teriti yose kuko hari inzoga zidasembuye murabizi ko mpamvizi ntabwo tuba inzoga zisembuye mugeni ntabwo nzita ku mata aravuga ko amata mbaye amata ntabwo mugeni asabishwa amata mugeni asabishwa inzoga nuko tuma gaju niyayo arayizana wibonye se utari kumera ku mugani w'irembo uramwakira ayikugiraho amakuru ababwira ko ari nka imfatarembo ndetse hanyuma nanone uzakomeza kugirana ibiganiro na mfizi asinzira uramwakira intambara y'icanira uyishyira mu zina ivugira mu ishyamba ati data yantumye ko iyi nka ari iyanyu gasinzira na mfizi ndetse namwe gasengeye uwo twatumye iwanyu mubonye n'inka gaju niyanyu zije zivumera mu rungano rw'irembo urayakira urayicanira ayivugira mu ishyamba aravuga ati n'inka yagasengeye na mfizi ntimuzakene gasengeye ufite iyi nka uzayiragire ku nzira nimugira n'urubanza ndetse muzayicishe ndetse namwe bityo ugasinzira uwo twatumye iwanyu avuga ayo magambo muramwakira nanone muramucumbikira mubwiraho amagambo meza aragaruka tubwira uyu mwamwakiriye bagasinzira n'uwo twatumye bagasengeye nanone mumwakirana urugwiro rwiza bagarutse nanone muzukuri baca umugani mu nzara ishobora kwica n'uwanditse yazana na none twari dufite kubura bakamisha ikomeza kogereza kongera kandi gutuma umuntu kwa gasinzira mwakamini ikizoba tugende bishyitse yanwa bajyanye ndetse wasabe n'isezerano uyu munsi tuzaza tuzajya barura bagaje kugira ngo bashobore na none gutwara iyo nzara namwe kwa gasengeye nubwo uwo twatumye tubamuhaye inzoga turi kugenda ndetse zanga nanone wongere dusabe undi munsi tuzaza tuzajya barura bagaje kugira ngo nanone gutuma ari yanzara twaje dutaka nubwo kazari kaboneka inshuti yanjye muzeyi kandi mpande ugasinzira namwe muzeyi kandi inshuti mpande ugasengeye wa muntu twatumye intumwa yacu wakira neza umuha isezerano ritugeza kuri uyu munsi wa none none uyu munsi mutubona aha ngaha bene mfizi mwabonye bari aha ngaha baje bagana gasinzira inshuti ya mfizi kugira ngo babare yaza n'umuriro waka n'umutimera n'umugeni n'umukamishi ibyo bitwaje gusaba bagasinzira ni kwa Francine Kamariza kandi twamusabye umusore wacu kuba tutabagera basengeye aba bene mfizi ubona aha ngaha baje gusaba umuriro waka n'umutimera bamariza n'aba mukamisha baje gusaba umukobwa witwa Jane yabe arahereyeho tumariza aha n'iki cyatuzanye kubera igihe n'umwanya dufite nasinzira naje nzanye barumuna ba gaju gaju yazanye n'iyayo ikinze azanye izindi nka umunani n'umunani agenewe umuhungu wanjye w'icumi namwe gasegege gaju niyayo yabanje iwanyu nayizananye n'abarumuna bayo icumi umunani bimwe icumi na zibiri niho naje kwa pere uzatangire ikirango cy'ururimi ndetse ikigeretse muzaguhereho n'ijana ry'urukundo ahasigaye gusa ku mubyara barakoze cyane rero basaza baganiriye neza kwiza bose neza rwose ati
Rero uravuze uraramutse
aturi rero cyuti fizi wafuza abana mu mazina abo bagusabira kandi umugeni wanyu usaba wavuze mu izina tubabwise nyabeyi yego ni nyabeyi Jane Bela uwo mugeni rero wanyu usaba umwana nta bugunga buriya siko bimeze niko bimeze rero ngiye kugusaba umunota umwe gusa kuko uvuze nk'umwana uvuze nk'umwana si umwe reka ngire umuntu mbaza hano hanyuma mfite gusubiza kugira ngo nkumariza murakoze neza igisubizo cyiza kuko nemeye kuyigusaba murakoze rero rero uwo mugeni usabye n'ubundi wana musabuze ko hari siko bimeze mfi rwose ndabizi ko kwa Gasengege hari abageni benshi kandi beza yego Gasengege agira abageni benshi ariko waje gusaba wamuvuze mu izina rero reka nkore nk'umutima reka ngukomeze umutima wike mu nda umugeni waje gusaba amagambo make ndamukwemere Rekamaze ngubwire ko aya makuru yose wavuze wire n'abarahanga kuko ari ukuri ayo wewe wavuze mbizi ngo niko byagenze ariko icyatumye mpereza Muyomba Gasengege ijambo mbere yaje narukubwira ngo hari bibaza mbariza ariko nsanze nawe wenda hari mufite icyo muziranyeho we nasinze araza kumbwira cyangwa se wowe uraza kubibwira nasanze ari jeje y'urutabizi ibyo bibazo rero narukubwira ngo mbariza cyane ariko ko wambwiye ko uhawushingira impano muri izo mpango wawushingira uje gutegera sinumvishe niba ari amatwi yanje yo gusanza niba atari ukumva neza wenda imibare yacitse numva hano uvuze imibare icumi ahantu uvuga icumi na kabiri kandi ari impano jewe ibyo bisa naho bincanze kandi mumare ntekereza ko Muyomba Gasengege aza wenda kubaza ati se mukuru wanje ari we mwana wanje ari we murumuna wanje wowe utabwize icyo umuvugaho neza nategerezaga nayo ariko kubera ko naje nibereye hano gasinakuceceka icyo kibazo ndavuga ngo ndaza kukibaza icyo ni kimwe umuntu utoto na bukuru umwari utoto ari uruta bukuru byanshanze ariko kandi bari gusanzwe uraza kusobanura imibare niba atanyumishe neza turabisubiza nta kibazo ahasigaye ngaho badusubize mbone gukomeza kuba icumi zikaruta icumi na zibiri ukurikirana n'imiterere yazo harimo ishobora kuba mu ebyiri izo twagukwereye ara zibiri zishobora kuba mu ebyiri ebyiri inka za kijyambere buriya icyo gituma rero zirangana zose ntawe twasumishije ubundi buriya wagasinzira rwose murabizi ko utasumanisha no kwagasengeye ko turavukana nuko tuvukana hose rimwe na kabiri biratandukanye sinzi ko twari twita rimwe ngo turyite kabiri kandi hano turi mu mubare wavuze icumi na kabiri iyo uza kuvuga umunani ukavuga umunani ukwiye wahaye Gasengege ukavuga n'umunani ukwiye Gasinzira aho wenda nari kumva ariko nubwo kubera ko wavuze umubare umubare ni umubare none se jewe icumi zavujwemo cumi na kabiri ntiwabibwira nabyo Gasinzira mu by'ukuri ntabwo navuga ngo umubyeyi
yasinzira aribeshye mu birebana n'imibare gusa uwahinze n'uwatunze n'uwaremye imibare niwe wanaremye n'ibiro bigaragaza ko hari ibiro birutana ubundi bikaruta ibindi nibigutera ikibazo kuko niba Gasenge twavuze imibare myinshi ariko tubishyize ku biro wasanga kwa Gasinzira genda ari ufite ibiro byinshi ubwo tugeze mu biro rero nabyo birakomeye twatangiriye mu mibare none tugeze mu biro niko uwo munani ziko tutawushyize ku biro tuze gufata umubare wa Gasinzira dusange wageze mu biro bikwiye n'ibyo 12 byo kwa Gasengenge si ibiro gatwagendeyeho twagendeye ku mubare ariko icyo nagira ngo musabe ugize neza kugira ngo utatere ishati na Gasengenge wadukiza neza kugira ngo abana batagira ishati nagira ngo kugira ngo imibare ingane n'ibiro bingane tegire usunze undi biro kuko twese turi bamwe tegire n'usunze undi umubare hanyuma utunganyije ibiro utunganyije n'imibare nta kibazo tuzabinganyisha sinzi icyo gihe n'icyo gihe utaze kuko wari ugeze ku gihe ari wenda mbona mbona mu nzira nziza baza kumfasha reka mbaze abasaza bari hano babaze nabo bagira icyo babivuga ganiriye neza gusa nubwo ari twebwe ushotse weza bitoro ntagira ko mfite wenyine niwo babanza batwisubira kugitekereza imibare iyo irumvikana habe n'ibiro birumvikana ntabwo 12 yigeze icumi muri iyo batambutse icumi ugiye hejuru kandi umwana ni kundi niko baza bavuga agira gusoma ijambo wagenda byizi kandi yatekereje neza bari niba nta buremere mu mubiri buhari ubwo yamaze gushyiraho Gasenge k'12 uzamura uw'icumi akamugeza k'12 biroroshye nabikore kugira ngo abana bose babyumve cyo kimwe kandi natwe tubiheze impunzi babwiye urukundo ruri hagati ya mfizi na Gasinzira ntabwo rushingiye ku bwinshi bw'inka tubakwera ahubwo ni urukundo rusanga hagati yacu kandi rusanzwe rugukiza n'ugukiza ku bwinshi n'umunani ariko nk'uko nababwiye mu by'ukuri fashe inka y'inzura inka yo mu marungu uzishyize ku biro zigahagarara hamwe wasanga ntawe uzihuri ndatekereza ko udukirize kuri izo nka icumi inshuti yanjye mubyeyi kandi Gasinzira n'ubundi ibya Gasinzira n'ibya Mfizi turabisangiye ubwo wumva gutyo n'izo twatoye kwa Gasengenge nazo zose ni izacu n'abana bacu hagati ya Gasinzira na Mfizi ibyo dufite byose turabisangira tukabisahagana udukirize kuri uwo munani mubyeyi Gasinzira ashyari hari uzukuru ureba uburyo inka zingana twababereye ntabwo twavuga ko twabasunganije no badasengeye zose zisa naho zingana mu by'ukuri ubwo ari 12 kubera imibare ariko izindi ni 10 kubera ibiro zose zirangana urakoze akabuza ruzagira inshuti yawe narizi ngo uravuga ngo hari ijambo wari uvuze mu kanya uti tuzabireba narizi ngo wenda ni ryo ukomerezaho rindemye umutima ahasigaye tuzaganira
none urasa n'ubirangije iyo jambo se rirarangiye twaje guteta hano baba data bavuze ibacu nasinzira ntabwo twaje gufata imyenda ngo tubabwire ibyo tutazashobora ariko nabwiye ko ziriya nka icumi n'icumi n'ebyiri zose zirangana mu by'ukuri urebye uburemere bwazo ntekereza ko keretse mumbwiye muti subirayo uzagende worore zizagere ku icumi na zibiri aho ngaho twapfukama rwose ku mubyeyi icyo dutegeka ni icyo ari ku munani udukirizeho rwose twazanye nawe nk'icumi kandi nta nubwo zigutana rwose urabona ko hano hirya no hino n'inyuma yaje hariho amajwi menshi kandi ayo majwi yose ni nk'aho asa n'aho yarengana yagaragaje ko yarenganye kandi rero kubera ko ari ejo bari imbere mu mutwe wabo hari n'irindi jambo wari wavuze ati gasinziragiriza urukundo iryo na ryo rero bumvikana twaragukunze ariko iryo jambo wari uvuze ryo kuzabiganiraho wenda warakumbwira ati reka ngende norure ejo nzagaruke ku mubare nk'uwuzuze ariko nari kubyumva ariko kumbwira gusa ngo ibiro ugashingira ku mubare w'inka cumi na zibiri n'icumi warangiza ukazishyira mu biro ukavuga ngo inka cumi zose zifite nyinshi kandi ari icumi sinabyumva sinanabyemera kandi n'aba bantu nshoreye urukumva ko nabo batari kubyemera none ba tubwire ijambo ryiza ahasigaye n'aba nabo batuze kandi urabona ko muyomba agasenge ibyo urabona hariya yatuje y'iki gihe urabona hari ikibazo afite none se ubu urabona ko atari ibanga bihishe hagati yanyu njyewe ntazi none ubu naje kugira ngo umarega izo mpungenge naje mfashe asinzira nshuti yanjye urakabyanga asengenge mirega ntabwo ndakugoje ijambo ririmo se wari wari sindakugoje nubishe gutanga umugeni wari sindakugoje namwemereye umugeni ariko sindakugoje yego urakoze cyane ubwo turi kumwe ahubwo komeze nawe komeze wenyegeze aho naje nenyegeze hano turebe ko imbwa zifatwa oya ntabwo twasumarije rwose turi buze kuganira agasengeye kugira ngo turebe uburyo twazihuza rwose inka makumyabiri n'ebyiri twareba uburyo tuzazigabanyamo kabiri ariko twebwe twaje gutaka inzara nta kindi icyo dukeneye ni umukamisha nawe inka bapfize zirahari n'izo mbi z'icumi mushatse ko tuzigira icumi na zibiri tuzazigira icumi na zibiri na zibiri ubu waba ugiye kubikomeza kandi none si zo wambaye urasubira kandi usubira kugira ngo noneho mwe muzigire cyane ntazo ntabwo nk'uko naje nzishoreye wari wazimpana yewe ntazikwemereye ariko ntabwo nazimpana noneho tube tubisubiza uzajya tuzizane dukomeze oya nazizanye wazizanye zicumi ziri ahantu n'ubundi ntaza kuzikwereka icyo ni cyo cyatumye naje mvuga nyine kunganya na muyomba kunganya na muyomba ko wazizanye noneho mwiza ko izaje ziri inyuma uzazizanye nta kibazo ugategereza kubera ngo mfite ikibazo cyo ko usubirayo nje mfite ikibazo cyo kumbwira ngo izo wazaniye muyomba naje ari zo umbereza nama nemera umukomeza ibindi turasaba muyomba waba barwaye umwe kugira ngo tuyongere kuri izi cumi nta kibazo ntabwo mubwire mubwira cumi na rimwe cumi na rimwe yabyumvise n'ubwo nta kibazo muyomba oya abivuge ngo ariwe waba utugabura abivuge ngo kwayamaze se kandi ibyo yavuze ni byo ni muyomba wiwe umwana se muyomba ni umwana barabyumva ati numva ko muyomba ariwe ukomeye niwe wanaheba kandi ngira ngo uhebye usuzumize ibyo wiwe udukomeze ubwo kuva mbese niwe urushe ariko kandi nibutse gasenge nibutse ko nawe uzujyaga kwa nyirarume nibutse ko nawe uzujyaga kwa nyirarume none se ndakunyaga izo wari ukomeza kwa
nzabaye umuntu baje gusaba kamisha babakamye twari tubafite basabye isezerano ry'umunsi ko duhura tukaganira tuzajya barumwa bagaju atumara iyo nzara twasabye twabakwereye nadukosheje none ndagira ngo bashike nahaguruka mbembi ntacyo no muri ababyeyi banjye nta kibazo inzoga ni iyo gushima no gukura ubwatsi ko utwemereye umugeni namwe inzoga gushima ko utwemereye umugeni ahasigaye numva umunani nabakwereye nuko mwawushimye asigaye turi abana bicaye nta kibazo nimuvuga ngo urawujyana bose kubera ko muri ababyeyi muri bakuru kuri twe kandi muvuze muti namwe muri abana reka bifatanye kububakira nta kindi ibindi bisigaye usabwe kandi muzaza urakabya urakoze cyane urakoze gushima kandi barakoze rwose abasaza bacu baganire neza baganire neza rwose reka tubahe amashimeshe rwose kubera ko baganire neza intore nziza kandi zagendanye kenshi ntizasiganwa imfura nziza zatabara kandi zagenda abatabari ku rugamba uriyo ye batanze impundu nziza batangira kugira ibara n'ubundi wakomeza ukaganira kuko urabona ko byari byose uriya musaza urabona ko uze wakomeza ukaganira neza urakabyare urakabyare usanzwe inshuti yanjye gasize nk'uko bivuze ndatekereza ko iryo jambo ntareka kuri kubwira ariko tutararikubwira rero reka tugusabe kugira ngo twereke umusore waje gusabira kugira ngo tumubone ahasigaye iyo jambo usabye turaza kurikubwira urakabyara nti urakabyara inshuti yanjye gasege singiye kure cyane y'icyo mwari ndata avuze hari abajya bigiza nkana bakabaza ibyo bazi bakabaza ngo se ngo ninde waje gusaba wavuze ko waje gusabira abana yego rero uwo mwana waje usabira kwa gasegege uko biri kose nizera ko mwagendanye yaza tukamumenya yaza tukamumenya reka tukamuramutsa usabe bagera nazanye kwa gasinzira n'abamugaragiye ahaguruke agane kwa basebuke kugira ngo bamubone bamusuhuze nsabe baseruka aze n'abamugaragiye kwa gasenyenge hanyuma arebe uriya muryango wasuhuze yaboneka mubyeyi nyemerera kubwira abo bana baze basuhuze ariko nanjye ndimo nitegereza nkabona kose ubunyine bavuze rwose bihangane tubanze tuganire natwe rero ndabona nanjye
giragoye kuri ibyo korari ndabona bambaye bose uniform zisa sindabigereba tonori batonari reka tubahese ndirimbo hanyuma baririmbe twumve wenda ari babasaha tuza gukora ubufinore tukabatandukanyiriza mu majwi kubera ko mbona bose bambaye bisa ariko nanjye kugira ngo tureke kubavuna reka nsabe n'ubundi wa musore mwiza w'uruhanga rwiza imana yamuhanze neza reka tumusabe bose atwemerere atere intambwe zibiri agana imbere wa musore mwiza Urakaza, urakagira imana. Kuko mwarimu dusanze muti
bashaka kumutwereka umwana wanyu aje gusaba umugeni n'urugo kwa gasinzira no kwa gasengeye agasinzira mwambonye umusore wacu agera bagasinzira gasengera mwambonye umusore wacu masebe kuriya abasore barangwa n'igitwenge bakunda guseka cyane bakishima ubundi abana basore bemye cyane bahagaze bameze neza ariko urabona ko aho bicaye bigunze kandi nta byishimo biraza isomye bibiliya igitabo cy'itangiriro adamu umunsi yasetse n'uko imana imaze kubishyiraho eva ku ruhande yari akangutse agaseka yiyamira ati iyi ni imbuga ariyo mpamvuka yanjye n'akanakomara yanjye nagera buriya yakwishima agaseka cyane kandi akagororoka bicara yemye aho ni francis na kamarisa bicaye hariya ku ruhande ubitwemereye umuvandimwe inshuti yanjye muzeyi asinzira atubwirira umukazana wacu ko yazatuka kureba hanyuma akadusuhuza nawe nanone muzeyi gasengeye murakabyaga biramaze kuka ubona hariya umusore wema cyane kandi wambaye n'ibyishimo n'ibitwenge byinshi ariko urabona ko yigunze abonye jane nawe akamwicara iruhande yagororoka neza kandi akemba none twagira ngo nanone bwa busare bwacu ukomeze udutumirize umwana aze hano natwe tumurebe adusuhuze ndetse aze gusanga mugenzi we hariya kugira ngo ashobore gukomeza kumunezeza urakoze tujye kukugisha amagambo cyane kandi ibyo uvuze nibyo kugira ngo abana bishime reka nsabe abana b'iwanje bashinzwe kubayobora kandi barimo babasha kwitunganya reka mbasabe babazane kugira ngo dukomeze twishime twese urakoze barakoze rwose bari hafi bari hafi reka nsabe abasore bo kwa gasengenge bashinzwe gutegura mushiki wabo no kumwinjiza hano muri iki cyicaro babikore badatinze badatinze rwose babikore bwa bibazi ndetse n'abakurikije dore ngiyo turimo tugera ariko tuvuga amarembo
ndetse n'abandi basanzwe bakorekeje Thank you.
ziza rwose bateguye bagira ngo bandike musaza abarisa rero mwereke musaza tube mukore mu ruhanga rwose bata rero twemere dufatire iyo ngofero mu kiganza nta bubasha dufite bwo kugera mu ruhanga ariko nitwemerere uyigeze mu ruhanga kugira ngo abataba bose bateraniye aha babone uburyo iberewe aha yigeze mu ruhanga rwose data iyo ngofero kugira ngo atayibone za mpunduzi wacu rero yamashiye musaza rero rwose ati nanone kubera ko ugeze mu zabukuru twegera ngo twaguteguriye ngo tuzisa yo kwishima reka n'ubundi kwita na kamariza bifate hanyuma bayigeze kuri musaza ati data rero twemerere dufatire iyo nkoni rwose uzajya wishima ku gihe tuwugerere ariko se rwose ati mama rero hari impano twaguteguriye kugira ngo utwemerere reka n'ubundi kamariza na peta bayifate mu kiganza cyabo hanyuma rero bati mubyeyi wabize neza waraturese utugeza igihe ati none turaga ngo tugushimire muri duke gusa utwemerere nanone hari ingofero bateguye kamariza na peta bati rwose hari musaza wacu kugira ngo tumuhe ingofero isobanura byinshi cyane irimo amagambo menshi ati rero nyakugira imana data ntabwo twagukora mu ruhanga ariko twemerere kugifatire iyo ngofero hanyuma uyigeze mu ruhanga reka kamariza yihangana kuri cy'amafoto bahagarare neza bahagarare neza bateguye kandi bagize neza kubikora neza reka n'ubundi dusabe abiyakomezi bigire hafi aha kugira ngo bahereze impano reka nabo yigire hafi aha ave mu ntebe kugira ngo amafoto yacu aze kugaragara neza hita rero yigire imbere gatoya na kamariza kugira ngo baze gutanga ufite ya mpano yabo rero yamuteguye ayo yagezeho mugire imbere gato mugire imbere gato reka muyifate mu kiganza mbere ati rero ntacyo twabona twabivuga gusa ishimwe ryacu rigufiya rikubiye muri iyi mpano ariko igukire ku mutima witwakire rwose imvura arakoze cyane ntatereka nsabe shaka rero nawe agisha ubu yigire hafi aha kugira ngo nawe ugezeho impano bamuteguriye twihuse rwose kubera impamvu z'igihe tujya kuri parafuwa vuba ufite impano ya shaka rero ayishyize hafi ayishyikirize bita na kamariza ati shaka rero ndabizi ko wakoze byinshi rwose ntacyo twabona twabivuga ariko warakoze by'indashyikirwa twemere rero dufatire iyo mpano mureba hariya ku mafoto kugira ngo ayo mafoto agaragare neza aha arakoze rwose reka tuzabe famiye ya mukiza ntabwo bajya imbere nabo bagezeho impano yabo hanyuma ufite impano yabo nawe nayo bageze mu kiganza kugira ngo ayimugezeho twihuse cyane barakoze cyane andi rero ndagashimira mu bikorwa by'indashyikirwa mwakoze reka tuzabe rero gapangwa na polisi nabo bigire hafi aha kugira ngo bageze impano yabo bateguriye bajya mu gice cyane bihuse fatima na madame rero bagize ibikorwa by'indashyikirwa mwakoze nagira ngo bageze iyo mpano kandi mwagize neza cyane keza ivete diyama bigire hafi nabo ya safari ya samaza bigire hafi babageze impano yabo babateguriye inshuti aha bigire hafi rwose niba batari nabo n'impano nyinshi rwose bigire hafi diyama ivete ya safari ya samaza bigire hafi mufate kuri impano babateguriye barakoze cyane reka dusabe abise nkabura reka bari bagezeho rwose bifate mu kiganza baraga bashimire rwose ku bikorwa bikomeye by'indashyikirwa mwakoze kandi byiza fata rero iyo mpano ibagere ku mutima barakoze cyane ndabona rwose nababwiye ko impano ari nyinshi ari zo kuboneka ni iyanjye reka dusabe n'ubundi umubyeyi wa papa musafiri kugira ngo ajye ejuru n'ubundi tuvugezeho impano twamuteguriye yigire hafi n'ubundi kugira ngo amafoto agaragare neza data rero utwemerere kugira intambwe nta sinzi impamvu mama asigaye bari kuza bahagarariye ubundi kugira ngo bigende neza kandi umubyeyi rero n'ubundi ndagabo utwemerere tugezeho iyi mpano
Barakoze cyane bagihagaze rero reka dusabe famiye harera batambuke rero kugira ngo bageze n'impano bateguriye wifite rero ayibegereze hafi famiye harera ati rero nyakugira imana ndabisekwarize ishimwe mwakoze ndagira ngo mbashimire gusa muri make hanyuma namubigemerere muze gukemera iyo mpano famiye sergo rero na safa baza kutwemerera tujya kwishe rwose sabe iseka nawe atambuke yigire hafi ufite impano ye ayimu ayibageze mu kiganza twihuse nyaboneka barimo gutanga impano rero reka dusabe n'ubundi edi nawe kugira ngo aze kuba hafi aha nawe bakugezeho impano bamuteguriye Parakoze cyane hari famiye rero bakwiye kwitwa Nacu reka rero dusabe iyo mpano famiye Nacu rwose ntibagarutse iyi foto ni nziza rwose Aha,
reka bari bageze mu kiganza rero bakinero cyuti yacu hari no bakomeza kwakoze kudashikirwa ntagira ngo dushimire bose iyo ni impano ibagire ku mutima twabuke tuzi reka dusabe rero umushumba Pastor Joseph reka ngo utwemerere ufate iyi mpano nziza twaguteguriye kandi ikugere ku mutima rwose Andre no kutemerere ngo dufatire ino mpano uyitwakirire niyo kugushimira rwose ntabwo twabona amagambo twayivugaho ariko warakoze Josephine imari hafi rwose atwemerere ngire hafi uwagufite impano ye nayimugeze mu kiganza aha mwitwemerere rero muyifate mu kiganza mwembe hanyuma muyigeze kuri Josephine tugiye gusoza rero gutanga impano tugiye gusoza rwose asigaye impano imwe gusa tugiye gutanga nyuma hanyuma nze kubabwira ibindi bikurikira Barakoze cyane kandi rero n'ubundi impano y'umushumba Bishop John twateguye reka tumusabe rero abayifite bari bageze mu kiganza bafite impano twateguye kandi rero umubyeyi mwiza rero reka tumushimire byimazeyo hanyuma reka tumushimire ku mpano zina shyirwa bikomeye yakoze umubyeyi Ati rero nyakugira Imana rero utwemerere utwakirire iyo mpano nziza rero abana batemye ibintu byinshi uze kwihangana kubera ko baba bagira ngo babagezeho ibyo bakeneye reka rero n'ubundi papa atwemerere ajyejuru kugira ngo n'ubundi Pita na Kamaliza bamugezeho impano bamuteguriye aze kutwemerera n'ubundi reka n'ubundi abana bigire hafi kugira ngo begere papa aze kumugezaho impano bamuteguriye mugire imbere gatoya hanyuma rwose museye utwemerere kugejejeho na mama hanyuma abana bongere bagezeho impano nziza babateguriye reka twegere hafi muze guhagara neza kugira ngo amafoto agaragare neza twemerere rwose dufatire iyo mpano Masa iyo mpano yagiye kumwe zidashyikirwa twemere na none wongere udufatire iyo mpano Barakoze cyane reka n'ubundi nuba rusoje igikorwa cyo gutanga impano reka dusabe n'ubundi na protokoli batwemerere bazamu mu rusengero zabo rwose batwemerere bishyire abageni bacu zakore nziza zo kwa Gasegege zakozwe maze kutwemerere rwose bateri kamwe barangajwe imbere na Banyirasenge batwemerere rwose banyarutse reka kubatanga neza rwose bihore nyaboneka muze gutanga nyamashimwe ibihumbi byinshi kugira ngo ibirori zacu bikomeze bigende neza reka bakomeze rwose bakomeze baze Barakoze rwose reka dusabe atorwa kugira hafi hanyuma rero reka nawe tugusabe gutera intambwe zibiri ugana imbere wegera hafi aha maze ubwo rero urabibona ko musaza we agufashe ukuboko kandi niba ushobora kutwemerera ko wakomeza isigaruro tugiye kujyamo kuko urabona ko avuga ati hari si ushobora kukurekura ntacyo ubwiye rero wamugira ukagira icyo muvugana hanyuma natwe tukaza gukomeza Thank you.
Jeannette yikirimbere hanyuma ufite ya mpano y'impeta y'ikimenyetso gikomeye aze kuyikugeza mu kiganza mbere kuri meme na mukuru meme nugana kuri sumba zose rwose ubitugaragarize bose babireba aha ya mashirero naboneka bize kutemerera kugira ngo yakome patrero ibigibi n'ikimenyetso kandi gikomeye aha hari urwego rwiza rero yamuteguriye agira ngo amuheze urufate mu kiganza rero hanyuma urugeze muri Jeannette hanyuma mureba hariya bafata ku nawe ifoto agaragare neza arakoze cyane ufite ya mpano rero maseruka yageneye Jeannette ayimwegereza hafi hanyuma marene namufashe urabo arakoze cyane iyo ni mpano rero maseruka yamuteguriye reka dusabe marene ayimufashe aha tugeze muri wa mwanya gusa rero Jeannette rero nagira ngo uze kutwemerera ufate maseruka mu kiganza uze kumwereka ababyeyi rero hanyuma tubasohoze bose n'abafite za mpano rero baze kutwegera bigire hafi reka dusabe rero data ajya juru kugira ngo abana tubasuhuze Jeannette rero uragenda kwereka maseruka ba anko na ba papa ndetse n'abandi bose basokuru uzumugurutuye inaka hanyuma Tego nas tu muszę poczuć, a was tu muszę poczuć. Aha, parę razy cię, ufity ma na lewo, a kładzie to lewo. Tego nie muszę, tak jak to mnie muszę, ja mam tego, a uze kwitegereza guhanga kugira ngo aba basaza bose bateraniye aha babone uburyo bubereye ababaye benshi ariko maze kutwemerera ababyishyuriwe abari baza gutangiza arakoze cyane ufite impano ya mama rero ati mama rero ari kwa rusa twaguteguriye reka tukwemerere uyitwakirire itwakire rwose yo kugushimira ku burere bwiza bukomeye umuco mwiza wadutoje ati utwemerere rwose impano yo kugushimira azafata guhamagara kugira ngo n'abandi bose babibone bazajya gusanga ahangaha kugira ngo amafoto agaragare neza n'ubundi hari impano nyinshi bateguye bagira ngo babagezeho abo tuzajya duhamagara rwose baze kutwemerera kugira ngo bigire hafi reka bisabe bisore sabe kanita atapoke rero kugira ngo nawe bakugezeho impano bamuteguye wifite rero nawe bageze mu kiganza kugira ngo bose tubyigurishe kubera impamvu z'igihe yaboneka gusa kutwemerera reka dusabe umubyeyi akagira hafi aha kugira ngo we hanyuma abageze impano nyarwanda nawe atwemerere ageje urigire hafi aha kugira ngo ugezeho impano reka bari bageze mu kiganza rero fata mwakoze ibikorwa by'indashyikirwa ababyeyi rero ntabwo twabura twababwira gusa no kubashimira kandi mwakoze ibikorwa byimazeyo reka dusabe ishanga rero pesi yigire hafi kugira ngo bamugezeho impano ishanga rero kandi ishanga rero wakoze ibikorwa by'indashyikirwa byinshi bikomeye ntabwo twabona neza aho gusa no gushimira Pati mwa itanga rero reka dusabe Nyabirori yigira hafi kugira ngo n'abamugezeho impano bamuteguye Nyabirori rwose aha tera intambwe rwose ufite impano rero nayo bageze mu kigo rero twemerere ngo dufatire iyo mpano twamuteguriye warakoze ibikorwa bikomeye by'indashyikirwa Pati mwa itanga rero dusabe Rose Rose atambuke nawe yigira hafi bamugezeho impano Jeannette yamuteguriye Rose niba ari hafi atambuke yigire hafi
Aha, batir kose, tega kutu kushimire byimazeyo, ibikorwa by'indashyikirwa byinshi wakoze, utwemere rwose kugezeho iyipami yishimwe ivuye mu mutima, kandi witwakirire, hanyuma mureba ku mafoto, aha, nyuma yo gusuhuzanya rero, uze kureba hariya mafoto, kandi uze kwihangana kubera yego, ibyo ni byiza, ariko kubikoresha umwanya mutoya kugira ngo ukomeze na gahunda. Gushimira ku bikorwa by'indashyikirwa byinshi bikomeye. Aha, mwifateho rwose iyo mpano mu mafoto ariko nziza, iyo foto ni nziza rwose. Murakoze cyane rero, tujya gusoza rero, Jeannette ati hari impano nateguriye mama idasanzwe, kugira ngo anyemerere agejeje ibigira hafi aha kugezeho, kandi mushyeyi rero kubera ibikorwa tugiranye bikomeye, namuteguriye impano idasanzwe, anyemerere rwose imugeze mu kiganza, ndetse nabo bagendanye n'abasabye bakize neza, aha rwose bakize neza rwose. Ariko
alipano mbambie kwa senayo hapiko mida shikirwa janete ya tekuriye maseruka kwa witerero mifite ahimwe jereze hafi kujirango tuza kubiko radesi aha bagi agaserero reka tusabe tubundi aho twasanganywe ba bigire hafi nubundi ukwe ndetse n'amakariye baze bombi hano na kamarisa nabo baze hanyuma nze gusaba ababyeyi b'impande zombi yabari bagasengeye no bagasinzira baze kunyemerera ndetse no kwa PC abasanga bakuru baze bahagarara hano hafa foto no foto imwe nziza ikomeye cyane ifoto nziza ikomeye cyane hanyuma tukaba dusoje igikorwa cyo gutanga impano ifoto gusa kubera ko ikenewe bashakashe rero kubakira muri kicitaro kiza babateguriye reka tusabe rero za perezida wacu zigiye hafi nabo hino kandi muze kugira ngo tubikorere icyarimwe zihuse Atikose baga kwakire muri kicaro kiza cy'iwacu kwagasengeye kwakuteguriye sinzi niba rero ari cyane turubanza cyangwa niba ari maseruka nakubwira iki ariko maseruka ntabwo yatikose ndi mubanze tubone umwanya wawe twemere ndimo kwakire rwose Atikose tubifurije ubuzima bwiza bw'uyu munsi buryoherwe aha akazuba kacya rwose ushatse wafatiramo uwambere abagabo
murabije kuganira neza uzagaruke bana banjye mugeze amakuru meza mwabwiye sinzira n'amakuru meza mwabwiye bagasenge agasangaha rero ngira ngo inshuti yanjye muzeyi kandi muvandimwe gasinzira namwe gasengege bashinga ibyicaro mwaduhaye rwose ndetse n'amazimano mwaduhaye imitima yacu ishimye ndagira ngo urabona ko igeze kubaza n'abasa n'abo batanga dakeye cyane ariko umaze kutugabira urabona ko nzishima ari zose ntagira ngo none rero yo ku munsi uyu munsi cy'uyu igihu ndagira ngo mudu nk'iri jambo na none rya nyuma n'iyo nzoga bahaye yo kubasaba isezerano isezerano na none abageni twasabye ntabwo duterura kuko umuco wacu wa gapfizi wa gikristo turindiriye ko gasinzira tubwira ijambo kugira ngo dusubireyo tujye kubitegura ariko mutubwire umunsi uzaza muduhekeye uzaza muduhekeye Francine twaje dusaba kugira ngo mugenzi we agera azongere kwikamisha duhekere Jeannette baje kubasaba agasengenge kugira ngo amaseruka atazongera kwikamisha bawukene na bawukeba badufite kwa mfizi nanone uzamufashe kurangiza akaba rero tubashimiye nabasaba ko muza kugira ngo bitwemereye udukoni wacu ndetse mukaduherekeza uzavuga kwa gasinzira no kwa gasengenge ni bimwe muzatuburire muzatuburane muzatuvuge ibyiza tuzakomeze umurwa w'urukundo umugozi w'urukundo tuzirike tuzakomeze hamwe aho tutari muzatuvuge namwe aho mutari tuzabavuga muzakomeze mutugabire kuko natwe tuzabagabira y'abacungani bagasuzu kamanutse nka gazamuka indi asigaye gasinzira namwe gasengenge musabwe mubyare bakabyara urifuza ryawe burya mushonje aba yifuza nyine byihuta mumfashe arimo agasinzira cyangwa agasengenge mwambetera mu kwezi kwa karindwi tariki ya 28 azaba arimo ku munsi wa gatandatu amasaha saba muzasanga kwa mfizi twabiteguye rwose asigaye musabwe mubyara kambaze muyomba avuge naje naza kuvuga nyuma y'ibyo ngahe mubwire arakoze muraho muraho neza gasege hari ijambo uvuze nari niteguye kuri kubaza ko uhora rivuze nari ngiye kuvuga ndetse ko ko hari umunsi ugiye kuba kwa gasinzira ubwo niwo ugomba kuwutanga si twe ariko numva uvuze neza uravuze ngo haba kwa gasinzira no kwa gasenge wabihuje niba numvise neza nibyo rwose wabihuje bisigaye reka mvuge ijambo rimwe gusa uwo munsi uvuze n'ayo masaha ndabyemeye genda witegure gusa ndagenda bakoma amashyi rwose kandi